cyane kugerayo niyo mwana w'Imana Yerusalemu nshya bituma nifuza cyane kugerayo niwo mwana w'Imana Yerusalemu nshya Pawulo yaravuze ati tuzabana iteka ryose nibana niko tubisoma iryo sezerano urinsoreze tubane no muri iyi si uwo runengera iryo sezerano urinsoreze tubane no muri iyi si uwo runengera nugenza utyo mwami umwuka nuhera urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa niho nzakumenya mukunzi mukiza niratinya imbere yawe ko tuzabonana niho nzakumenya hageze nk'imodoka ihacanye umukiza tugiye gutangira dusenga Imana noneho nitumara gusenga turakurikizaho umuhango wo gusezera mushiki wacu mu buryo bwiza. Rero abantu bari muri uru ruhande baraza kuduha umwanya turajya twinjira noneho nitumara kwinjira duce iburyo dusezere hanyuma tukomeze muri koridoro noneho turajya tuzenguruka gutya hano duhite tunyura hano duhita tugenda mu mamodoka kugira ngo tujye ku rusengero tugasaza ibyo bintu. Rero turabikora twihuse kubera ko amasaha yatujyanye, nitutihutisha turaza guhura n'ibibazo ibusororo kwirimbi kandi bubahiriza igihe. Rero tubasabe buri muntu wese abigira ibye hanyuma kandi tubikomeye nubwo imitima ishenjaguritse ariko Imana iradukomeza mu izina rya Yesu. Reka twinjire umushumba Atanazi adusengera Imana hanyuma dukomeze n'izindi gahunda. Kandi uri Imana izi byose, Imana ikiranuka muri byose, Imana ikora icyo yagambiriye kandi icyo ukora cyose ni cyiza. Ijambo ryawe ritubwira neza ko ukeneye kureba umurimo w'intoke zawe ntawagukoma mu nkokora. Dushimiye ko uyu munsi ari we wawugennye
ntabwo mu migambi yacu, umuryango, itorero, nta n'umwe wigeze atekereza ko uyu munsi tuzaba turi hano muri iki giterane, ariko wowe wari ubizi kuva kera nk'uko ibyanditswe byera bitubwira. Turagushimiye rero, waduhaye umwana, mufasha gukora ibyo yagombye gukora byose ku muryango, ku itorero, ku gihugu. Mwami Imana yacu, none uramuhamagaye kugira ngo agusange ajye kuruhuka. Bireka tubwira ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami, Mwuka akavuga ngo yego ngo barahirwa kugira ngo baruhuke imiruho n'imihati yabo, kandi imirimo yabo ijyane nabo ibakurikiye. Turagushimiye rero abari hano, Mwami Imana, imitima irababaye, irakomeretse, ariko ijambo ryawe niryo ryomora. Turasabye rero kugira ngo uhumurize buri muntu wese uri hano, umurize umuryango, umurize ababyeyi, umurize inshuti, umurize abavandimwe, umurize itorero, abantu bose bumvise iyi nkuru bahumurizwe nawe Mana. Uyu munsi udufate amaboko udukomeze, kandi utwemerere utangirane natwe, ukomezanye natwe, dufashe muri gahunda zose ko zigenda zikurikirana, tugende tubona uko kwiza kw'Imana kuri twebwe. Ko byagenda kose uzagaruka, kandi uzahemba buri muntu wese bikuranye n'ibyo yakoze akiri mu mubiri. Uhe buri muntu wese no kwitekerezaho, kugira ngo uyu munsi Mwami Imana yacu buri muntu atekereze, maze uduhe umutima w'ubwenge, bitume dutungwa duhe kubara iminsi yacu, maze dutunga imitima y'ubwenge. Urakoze kubana natwe ukadushyigikira, mu izina rya Kristo Yesu, amen.
Murakomeza kwihangana ntabwo byoroshye. Murakoze. Reka n'ubundi umushumba Atanaza tuyobore muri uyu muhango, adusabire umugisha imiryango ndetse anadusabire ihumure ko nk'uko bigaragara imitima irashenjaguritse kandi ibyo koko ikwiye gushenjagurika. Reka dusenge Imana, ariko ntabwo ijambo rimwe gusa. Imana ibi twebwe byatunguye, bitungura buri muntu wese na nyakwigendera byaramutunguye, ariko Imana yo ntibyayitunguye. Abasigaye rero mukomere, dukomere. Imana yashimye gucyura Mose kubera ko yabona ko imirimo yagombaga gukora yarayirangije, nubwo Abisirayeli bataragera mu gihugu cy'isezerano. Namucyura iranamubika, ibwira Yosuwa ngo umugaragu wanjye yarapfuye, nawe muhe izindi nshingano. Mwihangane rero mukomere, inshingano Esita yari afite yarazirangije. Ahasigaye mbere ko mwasigara muri ba Yosuwa ngo mufate inshingano zanyu namwe muhumure. Imana ntabwo ari ingome, yakoze ibyo igomba gukora. Mwihangane mukomere, nubwo bikomeye ariko birashoboka. Imana yo mu ijuru, Imana yacu bwite. Amina. Imana yacu kandi biri tubwira neza yuko mu makuba n'ibyago niho uboneka cyane, kuko gutabara umukiranutsi muri byose. Turagushimiye rero kuri aha ngaha, ntidushidikanya rwose ko hari amarira menshi, hari agahinda kenshi, ariko twibutse ko nawe ukiri mu isi wagiye mu kiriyo, watabaye umuryango wa Lazaro. Hagiye usanga bari aho bose bacitsemo igikuba bararira, nubwo wari uzi icyo uri bukore ariko nawe wararize. Bigaragara ko mu mutima, umubiri w'umuntu uhorana intege nke. Kwakira ubushake bwawe biratugora. Mwami Imana uratuzi, uzi neza ko turi abantu, ariko hari intege nke zacu n'imbaraga zawe zuzura. Turagusabye kugira ngo uhumurize buri muntu wese, mubere ibyiringiro bizima, umurike mu mutima wa buri umwe. Mwami Imana yacu, weyure igicu cy'umwijima kigende, maze umucyo wawe umurike. Turagushimiye. Imitima irababaye, irashenjaguritse, ariko we wayomora, niwo uhoza abantu bikemera. Urakoze Mana ko wumvise gusenga kwacu. Ngaho rero tugiye kuva hano twerekeza hariya ku rusengero, ndetse n'izindi ngendo tuza gufata. Ugendane natwe kandi ukomeze kuba hagati muri twe, ukomeze kuduhumuriza Mana, ukomeze gutanga indirimbo z'amazamuka, kuko muri ibyo yaravuze ngo mu gihe cy'urupfu nikigera ngo nzaza nishimye nezerewe. Ariko ntibyoroshye, ntabwo byoroshye kubifata no kubishyikira, ariko dukeneye guhumurizwa nawe. Urakoze rero kutugendesha, ukadufata ukuboko hataringaniye, ukagenda uharinganiza, kuko uri Imana yacu. Turagushimiye kubise gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Amen. Gahunda